Murakaza neza kuri Nyene Rwanda nk'ibisanzwe ni umukobwa wa Nyene. Niba uri umusangwa ndagushimiye cyane ko wongeye kugaruka. Niba uri mushyashya nabwo ni karibu cyane. Ndagushishikariza kureba ibintu byo kugeza ku musozo kandi ukajya kureba n'izindi playlist nabakoreye kuri Nyene Rwanda kuko mvuga ibintu byinshi harimo ibyo kuba muri Canada nk'uko tubivuga uwo munsi, hariho ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, hariho utuntu n'utundi. Mu busanzwe nkunda gusangiza abantu ubumenyi nagize, akantu nize k'ubwenge, akantu menye nkumva hari undi muntu kafasha, akantu kamfashije mbashaka kugasangiza n'abandi. So ibyo byose muri video zose nakoze ntabwo uzaburamo nka zingahe zizagushimisha. Bimwe mu bintu by'ingenzi umuntu akeneye mu buzima kugira ngo abeho, navuga ko iby'ingenzi cyane ari bine, harimo umwuka, harimo amazi meza, harimo aho gutura, hakaba harimo n'ibiryo. So muri ibyo ngibyo bintu bikunze kuba bihenze kuko umwuka obviously aba ari ubuntu, right? No mu bihugu biri develope amazi aba aboneka, ntabwo nshaka kuvuga cyane ariko ababoneka. So ibintu bihenze cyane muri iyi minsi rero ni ahantu ho kuba n'ibiryo. Ubwo rero iyo ugiye kudesidinga ahantu ugiye gutura, akenshi wibaza aho gutura nyine. Niba ushaka kwimuka ugomba kubanza ukibaza, ese nzabasha kubaho? Kandi usanga kenshi inzu yo guturamo, niba utaraguze inzu, niba ugiye gukodesha, bitwara porcentage nini ku mushahara wawe. Ni ukuvuga ngo bitwara amafaranga menshi kurusha izindi cost uba ufite. Niyo mpamvu uyu munsi nifuje kuganiriza abantu bashaka kuza muri Canada, abantu babiteganya kuba nababwira imwe mu mijyi bakwiye kwirinda kuba bajyamo. Noneho nababwire imwe mu mijyi bashobora kuba bareba, kuko hari abantu benshi bakunda kumbaza ngo ese ko nshaka kuza muri Canada nzajye muhe province. Ntabwo nabasha kuguhitiramo province uri buturemo kubera ko buri muntu agira ibyo ashaka n'ibyo yifuza n'ikimuzanye muri Canada. Ariko ngiyeho nshobora kuguha liste nkakubwira amaprovince ahenze kurusha ayandi, napfuye guhindukaho gato kurusha ayandi, ubundi ukaba wakomeza research uhereye aho ngaho. Bivuga ngo imwe mu mijyi ndi bukubwire, cyangwa actually imijyi yose ndi bukubwire, ntabwo mbwiye ngo ibyo nkubwiye ngo ugende ngo ubifate nk'aho ari padiri wavuze misa. Ngewe mba nakoze research, mba nasomye ibintu byinshi nkareba ibiri kugaruka akaba ari byo mfata. Ni ukuvuga ngo hari indi research ushobora kureba ugasanga muri izi province navuze ntabwo zirimo cyangwa zirimo, ukanibuka yuko iki cyegeranyo ngiye kuvuga nureba ino video hashize imyaka ibiri. Obviously ibyo nzaba ndi kuvuga uyu munsi bishobora kuba byarahindutse cyangwa bikiri aho ngaho. Niyo mpamvu ngewe ndakubwira nawe ugahera, mbese ngo uha base y'ibintu uri buhereho. Ibyo mbivuze kubera ko hari igihe nza nkivugira na makuru ngiye kuko nayasomye ko nyazi, abantu bakaza ngo naje kubapfunyikira amazi ngo nababeshye. Ntabwo ibintu mba navuze, ntabwo ndi umu expert muri immigration ngo nkora muri immigration ya Canada, cyangwa ngo ndi umu avoka wa immigration. Mba nagiye gusa nkasoma ibiri hanze aha, nkasoma nkareba amavideo n'ibyo byose, ubundi nkareka. Dore rero ku mijyi ukwiye kwirinda, kuko iyi niyo mijyi mu byegeranyo byinshi nagiye nsoma, iyi niyo mijyi yakunze kugaruka y'abantu bavuga ko iyingiyi ariyo mijyi ihenze kurusha iyindi, aho rent ziri hejuru cyane kurusha ahandi. Hanyuma nimero uko ndi bubigendeshejeho, ntabwo bivuze ngo iyingiyi niyo ihenze cyane kurusha izindi, gusa ziregeranye kuko hari ibyegeranyo hamwe haza ngo ni province kandi akazi yingi, ariko ibyegeranyo byinshi muri uku kwezi kwa December muri uyu mwaka bivuze ko ari byo bizanakomeza umwaka utaha. Biravuga ko Vancouver ari wo mujyi wa mbere uhenze muri iki gihe. Hari n'ibindi byegeranyo bivuga ko ari Toronto. Iyo ntabwo ari deba ngiye gukora, gusa iyo mijyi yose uko ari ibiri iri gusimburanwa mu kuba ariyo ihenze kurusha iyindi. So reka tuvuge ko utagomba kugendesha ku murongo nk'uko bivuze, ariko n'imwe mu mijyi ugomba kwitondera kuko ihenze. So for the sake of the video reka dore kuri Toronto.
Hanyuma abifuza kuba bamenya byinshi bisumbitse kuri aya ma province nshobora kuzakora indi video itandukanye ku byo nzakubwira ati Toronto iherereye ahangaha ingana gutya igira klima imeze gutya utuzi dukunda kwaboneka n'utungutu iyo nayo yaba ari iyindi video twazakora ku ruhande so gusa Toronto ni umujyi uherereye muri Ontario hanyuma ubushakashatsi cyangwa iyo statistique ivuga yuko average yo gukodesha one bedroom ni ukuvuga ngo apartement y'icyumba kimwe murabizi ukuntu average baba bayikoze baba bafashe ibintu byinshi then bagakora nyine moyenne izi mibare uko barabisobanukiwe cyane kurushaho one bedroom ubungu wigeze ku 2600 arenga undi mujyi ukurikiraho uhenze ni Vancouver Vancouver ubungubu one bedroom igeze ku 2800 arenga Victoria ubungubu igeze ku 2500 yani ubwo ni amadolari y'amakanada ndi kuvuga hanyuma Vancouver iba muri BC na Victoria ikaba iba muri BC undi mujyi uhenze ni umujyi wa Mississauga bavuga Mississauga Mississauga my friends I don't know gusa ukaba uri mu mujyi wa Ontario undi mujyi uhenze cyane muri iyi minsi ni umujyi witwa Oakville nawo akaba ari umujyi uherereye muri Ontario ni ukuvuga ngo muri makeya ikiri kugaragara ni uko province ya Ontario na province ya BC ari izo province ebyiri zifite imijyi ihenze cyane kurusha iyindi muri Canada Ireka tugende rero mu mijyi iri affordable. Tuyibuke ko affordable ari ijambo riri very navuga vague or something. Ikintu kiri affordable kuri njyewe ntabwo bivuze ko kiri affordable kuri wowe. Gusa icyo nshatse kuvuga ni uko bo rent yabo cyangwa cost of life yabo iri fairly good. Twibuke ko ndaba ndi kubabwira liste gusa ntabwo ndi bujyemo byimbitse cyane ngo mbabwire ngo province ibyiza byayo cyangwa ibibi byayo ndumva iyo video nayigeze kuyikora niba igihari narayikoze ariko YouTube yayikuyeho kubera ko nari nakoresheje amashusho y'undi muntu baramana bayikura bivuze ko nishakira ayandi mashusho ubundi nkongera nkakora video niba mukeneye kubimenya so hari umujyi wa Saskatoon ukaba uherereye muri Saskatchewan hari umujyi wa London ukaba uherereye muri Ontario hari Edmonton ikaba iherereye muri Alberta hari Regina ikaba iri muri Saskatchewan hari Saint John ikaba iri muri New Brunswick hakaba ari Moncton sinzi ukuntu rino jambo barivuga nayo ikaba iri muri New Brunswick harimo Kingston ikaba iri muri Ontario hakaba hari Halifax ikaba iherereye muri Nova Scotia hari Winnipeg iherereye muri Manitoba hari na Quebec City iri muri Quebec ariko iyi ngiyi ntago hari research zimwe zivuga ko ihendutse nzikaba ngo ntabwo ihendutse ariko ntakwiye kuyishiramo kuko nayibonye hanyuma hari n'undi mujyi witwa Trois Rivières nawe utuye muri Quebec conclusion twafata hano rero ni iyihe mu mijyi ipfa kuba iri affordable cyangwa ipfa kuba ihendutse kurusha iyindi ni uko imijyi ikonje cyane kurusha iyindi ariyo igira tendance yo kuba yaba iri nahendutse kurushaho kubera nyine urabyumva iyo mbeho ukuntu
imeze. Hagati aho ngaho iyi mijyi nahisemo ishobora kuba atari yo mijyi ihendutse cyane cyane kurusha iyindi, ariko nayihisemo kubera ko ari nayo irimo ama university cyangwa ama college menshi azwi, bivuze yuko no ku bantu bashaka kuza kwiga bashobora kugendera kuri iyi list kubera ko ari liste irimo ari liste y'ama province y'imijyi, mana yanjye ko ndi kuvugishwa, ari liste y'imijyi inarimo n'ama colleges n'ama universite. Ndumva ari icyo nari nateganyije kubabwira uyu munsi. Ndabashishikariza gukomeza muga subscribinga, gukomeza mugatanga comments, cyane cyane abantu batuye muri Canada, mutubwire uko ubuzima bumeze mwebwe aho muri, ko njyewe umujyi ntuyemo uri muri liste y'imijyi ihenze cyane kurusha iyindi, ariko nyine ntago hakonja cyane, niyo mpamvu nkiri kuhizirika ngo ndebe ko naramuka. So nizeye ko iyi video hari utuntu tunga yabigishije, mwibuke ko njyewe ntago nkora muri imigration. Ibintu mba navuze hano aba ari muri experience yanjye, nibyo nize nibyo namenye, ariko ntago bivuze ko mbifate nk'itegeko kubera ko bishobora guhinduka anytime. Mwakoze kubana nanjye rero, naho ta ciao.